kumazina yanjye ni Kayusi wamamaye cyane nk'umutinganyi ariko nawe utangiye imana kwiheba nta birenze mba ngomba kubyakira uko biri impamvu naguhamagaye mu minsi yashize asize icyumweru ufunzwe kubera amakosa wakoze n'ibyo wakoze birimo Nyarwaya Inosa ntago byari ngombwa ko mvuga inka mu mazina yayo ngo mvuge yago ku magambo mabi y'urukoza soni mwibasira hejuru y'akagambane kabari abanyamakuru bankoresha ibintu bitari byo barinze kunshukisha ibiyobyabwenge sibyo yego yego nk'abanyamakuru mwe ndagira ngo mbabarire mbingi mbasaba imbabazi ntimuzongere kunshukisha ibiyobyabwenge ngo mvuge umuntu ku magambo mabi so guys jewe amagambo navuze y'urukoza soni ahwanye n'ibitsina ni itegeko rihanwa n'amategeko kuva ku myaka 2 kugeza ku myaka 5 hagataho ngaho nge nawe warning byo kutazongera gusebya umuntu mugenzi wanjye amagambo navuze kuri yago kubafana be no kubafana banjye no kubafana iki kinyamakuru ndagira ngo mbasaba imbabazi East Africa mbabwira ko nari nashutswe nyuma y'ibyakubayeho hari umugenzi uri yabitamuka byaba yago bya Skyto Skyto musaba imbabazi yagakaza akabivuga kuri channel ngabati gusaba imbabazi kwa Skyto yisuzuguje ati biki n'ibiki kuba Skyto yarasubye imbabazi yago akavuga byose ubifata ute kuri wowe ese ubundi urumutinganye mu byanyabya cyende umutinganye none se harakabuno nagusabye nimba ndo umutinganye hariho nafashe ku ngufu yamaherena n'umutako abazura rapfumuye none se umukondo rapfumuye urumuntu umugabo kuri go byori harapfumuye no kubugabo wanjye hari imeta nawe harapfumuye Mese n'ikibazo kiri. Niki wabwira se muhungu uri mu Rwanda uryoshye cyane. Se muhungu ikintu namubwira nakomeza karagari ya mabuno ye. Kandi kindi nakomeze asubeninge. Nkanyashize akomeze yitake. Muranzi, yes you know meet your boy P Onika Suez. Batugashuba kabasuza, bantu mugisha kandi ikomeze ibarinde. Ni fatwa y'u Rwanda. Cyangwa kwese subscribe nawe hawuronke mu byo ukora byose. Aujourd'hui tout de suite à ce moment at this moment. Je suis avec mon frère, mon cher ami, ma belle celle. Eh mushiki wanje mwiza cyane. Abita Chaos. Tiamo que rede ma vie. I wish you wanna be with you. Okay. Jaman. Satani kanyoko. Uzatugenda ugeze ryari mabe yaso. Satani wewe. Wa musenzi we. Wa musenzi we. Reka nkubunuze. Reka nkubunuse. Eh ungenda uhari pishina gera ho. Baho utazibesha cyongosa. Nyaguhamba nokaniza cyumura difutse ngufuganiza bo shohe ni Kayusi niko mubizi umwami wabatinganye kameze gukubitira aka beat uje mu hip hop ubu ndi mu mirite bwo hey yo kupuka ni rimwe nkuko amahego za rimwe assalamu alaikum bafana banje turi kumwe ni wa muhungu wanyu satani Kayusi umwami w'inzu kigibiti ya fazo ihame hamwe nyikubite tsuki natangi gibibi ntuba dashona ko bishoboka nagira geje njyana nyinshi sanga ntibishoboka nashizemo vitesse pine njanje rida tsoboka kubga amahirwe rapo kinyarwandira hagobo cyambo nagi gutsara eh bo fresh fresh wacha gutura ka beat ututegeye dushushye cyara ka beat ndaguhereze akapiti akabitu shaka ohe pam pala pam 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 pala pam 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 pala pam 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 pala pam pam pala pam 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 pala pam yewe pam pala pam bad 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 ufite umusaza wacu hiza gisense Paul Kagame excellence Paul Kagame I want respect nakuba wa rwose see the outfit I'm good hano komeze fresh ngo see the outfit my brother see the outfit no bibona se wewe drapo national di Rwanda eh cyatu muhono di Rwanda di Rwanda kabisa ni fresh cyane kayo simeze bo mo I'm good nshimira imana eh cyane ko ashize weekend budutangiye weekend mvuye mu kibada ubu ndi kumva ngurumana rwose umunkeneye kwaka ubu nkeneye kwaka wa mukani wala idamani ngo nakimaso nakimwe shaka kwiteza ikabeye ngo ndashaka kwigira neza ndashaka rwose kumera neza kuri za nyashi sibyo kuri ya maribori no kuri ya nyinya
abantu bakunda sibyo se kugira ngo nade natumba se fireban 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 so bakavuzera avuze wiki wambaye ngo ngiminyururu mu mazuru so iyi minyururu ha nurwibutso ni souvenir ni birango by'ubuzima bwanjye ntago ugomba kunci rubanza cyangwa ngo winjire mu buzima bwanjye gutyo gusa oya ubuzima bwanjye baba buri private cyane ko hari abagira amazi hari n'abatagira amazi ubu turi mu mazi impamvu nagutumiye ni inkuru nyamukuru inkuru iteye ubwoba inkuru ikomeye cyane uwitwa Chaos umwami w'inzuki first of all amazina yawe nayo yitwa so amazina yanjye ni Akizimana Joseph ku mazina yanjye ni Kayusi wamamaye cyane nk'umutinganyi ariko nawe utangiye imana kwiheba nta birenze mba ngomba kubyakira uko biri impamvu naguhamagaye mu minsi yashize asize icyumweru utwawe ufunzwe kubera amakosa wakoze n'ibyo wakoze birimo Nyarwaya Inosa turamugarukaho Inosa nde yago Yago Ponda uri yakunda akundi inkoko zitwa Pondazi niyo mpamvu nawe yitwa Yago Pondazi nta kibazo first of all Kayusi wafunzwe kubera iki byagenze gute so hari amagambo yo kugira ubibwire biheri muzi ubwire ibyo wakoze bagufunga byagenze gute bagufashe meze gute bakubwiye ngo iki wavuye yo gute so no kuvuga ngo mbere nkifatwa n'abajejwe umutekano abayobozi banyakubahwa n'amagambo y'urukoza soni hari abantu batwika hari abantu basinema nyarwanda muri rusange hari amagambo navuze kuri yago atari meza y'urukoza soni ahwanye n'ibitsina mvuga ko najyamanye na yago ako mu byukuri naramubeshyeraga nubwo abanyamakuru bankoresheje biriya biganiro usibye ko nabisibishije ku itegeko ry'ubuyobozi turumvikana ntago byari ngombwa ko mvuga inka mu mazina yayo ngo mvuge yago ku magambo mabi y'urukoza soni mwibasira hejuru yakagambane kabari abanyamakuru bankoresha ibintu bitari byo barinze kunshukisha ibyo byabwenge sibyo yego yego nk'abanyamakuru mwenda ngira ngo mbabarire mbingi mbasaba imbabazi ntimuzongere kunshukisha ibyo byabwenge ngo mvuge umuntu ku magambo mabi ngo ngende mvuga mu magambo amabi ku bantu abari bo bose sibyo jewe amagambo navuze ntago kare kunyuza akanyafu nge ntago nafunzwe nta nubwo nakubiswe kuko nge ntago ndi inka abayobozi nta buyobozi bukubita abantu rwose nibibaho ibyo bintu ntabwo binabaho ni inka za kera ntabwo zigikubitwa sibyo ntabwo mu Rwanda rwose ibyo bintu bibaho sibyo ariko nimba baranyujije akanyafu kambye ati musore duri kurengera nimba uri umukomedia nimba uri umutinganyi umutinganyi ku giti cyawe sibyo nimba ari we muntu uyoboye itsinda ry'abatinganyi nk'uko uri umwami w'abatinganyi sibyo ariko byivugeho ureke kugira undi muntu bivugaho icyo kintu ngene nakizize banyuza akanyafu nakubise ibase yuzuye impungure cyama kwisima nicishwe imbeho urikumva baravuga ati reka tukubabarira ariko ugende ubyine abagenzi bawe bakora ama video ahwanye n'urukoza soni muyavuga mu mazina sibyo mugende mubwirane mureke ibintu byo gusebya bagenzi banyu cyangwa mureke kwandarika inkuru z'urukoza soni kubera ko abana bakivuka cyende gwa abanyarwanda muri rusange n'abavandimwe bari kubifata nabi biri kwigisha rubanda biri guteza umuco mubi mu Rwanda tukumvikana hagataho nikomeze rero ni ikiganiro cyagaragaye wakoranye n'uwitwa Fabrice ehe kuri radio yitwa impano impano online hano wo bita impano tv yego urangije uvuga ko ngo waryamanye na yago kandi yago tuzi ko ari umugabo nshaka kugira unsobanure mbere yuko ukora iki kiganiro cyo gusebya izina yago cyangwa se gusebya yago byagenze gute so nukuvuga ngo uburyo yago namusebeje cyangwa uburyo kinamuvuze mu inabi nkamuvuga ha mugambo mabi so je icyo gihe navuga ko nashutwe n'umunyamakuru akambwira uti nituvuga kuri yago turabona watch time so turaza gusarura birenze sinzi nimba ari kidapana yago ariko abanyamakuru babiri nakoranye nabo hari wakunyeshikano cya mbere ambwira ngo tuvuge kuri yago kubera ko ngo bazi ko ndi umutinganyi ngo ndyamana ngo n'abagabo bagenzi banjye ako se ndababaza akamunosa akanjye usibye ko bitanyanditse mu gahanga nta nuru afata ndyamana n'abatinganyi cyangwa ntaryamana n'abagabo muri mwebwe ubivuga ninde muntu urambona ngene ndyamanye n'abagabo ibyo si ngombwa ntabwo twabitindaho mfite kubibemerera rwose mukafata uko mubishaka sibyo ariko hagataho ngaho navuga ko umuntu wankoresheje ikiganiro cya kabiri ambwira ngo mvuge kuri yago amagambo mabi sinzi nimba ari icyapfana yago ariko narambwiye ngo abisibe arabyanga kubisiba sibyo sinzi nimba ari n'inyungu abifitemo sibyo
ariko ndakubwiza kuri yago nta mutima mubi nge mufiteho yewe yago ku bwanje nta naho turanahurira simuzi sibyo usibye kumwumva ku binyamakuru nka namubona kuri social media kuri platform nta handi hari yago nge muzi nta nicyo twapfa sibyo ariko nakagambane kabari abanyamakuru bagenzi be bankoresheje bambwira ngo mvuge kuri yago banshukishije ibiho bya bwenge nabikoze nta inoromare niyo mpamvu rero ibyo bwenge uvuga baguhaye kugira ngo hari inzoga hari itabi ariko inzoga murabizi ko ari kabutindi inzoga burye yo azinweye niyo waburi umuhanga gute zigutesha ari nyeka ukibagirwa n'inzira igucura mu rugo kandi uko kuvuga nti ibyo byarabaye ariko ari kutubara ibaza ngo barakubona uri umugabo w'ubwanwa umugabo ukuze ni gute ushukwa ukajya kuvuga umuntu ko wamusambanyije kandi atari byo so ibyo bintu byabayeho ariko nange sinje nakubyihiye ngo ikiyo byabwenge si ikintu ikiyo byabwenge ni ikintu kigutesha rinye uko wamumeze kose niwe ufite imbaraga z'umubiri zingana gute ariko iyo wanyoye ikiyo byabwenge uko byagenda kose kirenze mu bushobozi bwawe bw'umubiri wawe ugomba gutuma umutwe niba nkubyiye ko ibyo n'abanyamakuru babiri umunsi umwe uwa mbere akaca prodinga bugacya mu gitondo nkamubwiye ati bro ndabona ahubwo ugiye kwinshirishamo ndabona ugiye no kuteza ibyago gisibe ahita gisiba nuta gisiba ndakurega uwa kabiri niwe nabwiye ati bisiba arabyanga niko kwibazwaho kuri biriya bintu navuze kuri yago mvuga ko najyamanye nawe duhuriye hijya no hino kuri KFTV mvuga ibintu by'ibice by'umubiri by'amazi n'iki n'iki by'ubushuhe bwinshi cyane sibyo ariko mu by'ukuri namenye ko nakoze ikosa nyuma abayobozi kandi baratubwiye ngo nubwo muri kwihangira imirimo nubwo bamwe bari kuza bitwa ibisambo bigira abapasiteri b'abapfumu bigira abarozi bamwe bakigira abatinganyi kandi batari bo ariko mujye mwirinda gusesereza njyewe ikosa nakoze ndagira ngo muri aka kanya ngiye nshya bugufi nsaba imbabazi abanyarwanda muri rusange so guys njyewe amagambo navuze y'urukozasoni ahwanye n'ibitsina ni itegeko rihanwa n'amategeko kuva ku myaka ibiri kugeza ku myaka itanu hagati aho ngaho njye nawe warning byo kutazongera gusebya umuntu mugenzi wanjye amagambo navuze kuri yago ku bafana be no ku bafana banjye no ku bafana b'iki kinyamakuru ndagira ngo mbasabe imbabazi East Africa mbabwira ko nari nashutswe so ndakuze biragoye kumva ko nashukwa ngana gutya mfite imyaka nk'ibikona ariko njyewe hagati aho ngaho njyewe ndasaba imbabazi mvuga ko nazongera kuvuga amagambo y'urukozasoni kandi ikindi banyakubahwa abayobozi njyewe ndagira inama na bagenzi banjye bakora amagambo y'urukozasoni bakora video z'urukozasoni biyambitse ubusa bamwe bita ngo ni ba Queen of the Beach navuze amazina bariya bose nyambona ariko hagati aho ngaho nubwo banyita umutinganyi ntawe uramfata ndi kuryamana n'umugabo mugenzi wanjye nta nubwo binyanditse mu gahanga nubwo bavuga ngo ndi umutinganyi akabona n'akanjye kabone niyo nama ngatanga ntago ari akanyu ndagira ngo mabwire ko twese twavuye mu nda y'Imana umunsi umwe niyo yaturema mu bice bice ariko amaraso mva ni nka yanyu mwanyinuba mwamvuga nabi mwangambanira ce n'est ferré nge ntacu bitwaye gusa nge ndasaba imbabazi mvuga ko azongera ibihano nahawe birahagije ntawuzi ibihano nahawe byari byo ariko jyewe ndasaba imbabazi mvuga ko nazongera cyane cyane yago umbabarire cyane ntaho nkuzi nta naho nziranye nawe usibye kukumva no kubinyamakuru usibye kukubona kuri video bisanzwe ku platform ariko ubu nisubiyeho umbabarire kubisa kubana na guharasinze birenze ku rwego rwo hejuru ndagusezeranya ko ngiye kuba umuntu umwe mu bantu bagomba kuzajya bahora bakusengera bakanakwifuriza data twese wo mu ijuru amagambo navuze kuri yago ntago ari meza musebya mvuga ko naryamanye nawe mu by'ukuri yago se umutinganyi abantu bayobotse irino tsinda ry'ubutinganyi harimo bagotifata ndetse harimo na badumba ndetse harimo na bajehadi ubaho umugisha sinabifuriza kubaho nayo cyo ngo baho bagirira ikigali cyangwa bahore mu bindi bihugu bitandukanye ariko hagati aho ngaho cyemba sabye imbabazi umwanda poka satani amagambo yarawe y'umunsi mbabwiye siraho gatere uko bimeze ariko bro ukoze kuri njyewe vuga ko imbabazi icyo gikorwa cya mbere cy'ubugabo kibaho ku isi buriya umutekano amahoro ubumwe dufite mu rwanda byose tubikesha ku kuba hari abayo icyo bita kubabarirana abakoze jenoside yakorewe abatutsi 1994 basabye imbabazi n'abayikore bagera gute barababarira so for me ndakeka yago ni umujene w'umutima mwiza kandi utanga imbabazi
Oya yago. Ndikubera babariye ari hari ya. Oya nangi yansaba imbabazi kuko yarabimenye. Yarabimenye ko ba natwawe kunyuzwa hakanyafu niko nabyitwa. So nta niko ntabirenze sibyo? Babyita kubazwa neza, babyita kubazwa neza sibyo? Yego. No kunyuza hakanyafu kugira ngo nimba warakoze ikosa umenye ikosa wakoze rya ryo n'ikindi gihe utazaryongera. Aho ngaho niho nari ngiye mu kukubaza igihe wari uri ku rwego rw'ubugenza cyaharibe. Baba barigeze bahamagara yago bakamubwira ko bagufashe byaje kugenda gute. So yago uko byagenda kose yarabimenye kuko inkuru ziragenda sibyo? Cyane ko atari umwana mubi nkuko bivuga. Yewe nagiye kumva numva barambiye ngo yago yagusaba imbabazi. Uwo musore mumureke yigendere sibyo? Ahari sinamenye icyatumye avuga ko najyamanye nawe nimba ari umutinganyi w'umutinganyi ku giti cye sibyo? Yewe nta nubwo hano mu Rwanda ihohoterwa ribaho sibyo? Umuntu abagomba gukora icyaka gihanirwa siko bimeze. Ariko hagati aho ngaho njyewe nagiye kumva numva barambiye uti yako yansaba imbabazi kari agasore k'akanyarwanda rwose mukarekure sibyo? Ubundi azajya ashishoza narikoresheje n'inama anagiye na bagenzi be bameze nk'uko ameze. Numva nibyo ngibyo ariko kugenda mbabwira uti igihe ibyambayeho nemera ikosa kandi nkanabisabira n'imbabazi. Ni iki wavuga ku mbabazi wahawe na yago? Ni iki wabuvuga ku bumuntu bwe? So ubumuntu bwe njya numva yago bamuvugaho amagambo mabi sibyo? Ngo ni umwe ngo mu bantu bayobotse itsinda ry'ubutinganyi kandi igihe sindamubona sindanamufata sibyo? Bakamuharabika cyane bavuga ngo yago ngo atwika ngo mu buryo ngo butari bwiza ngo anywe urumogi ngo anywe itabi sibyo? Ngo yago ngo ni umwe ngo mu bantu ngo bica ngo umuziki nyarwanda kandi mu by'ukuri buriye impano ni ikintu kidasanzwe sibyo? Iri impano y'ubunyamakuru bagakwiye kuyubaha bakamenya ko hari n'ikindi kintu kibyishye inyuma nubwo tumuzi nk'umunyamakuru ariko ni n'umuhanzi n'umutalented. Indirimbo yakoze uzigereranije n'izira ndirimbo za ba Bruce Melody cyangwa n'iza ba Kenny Solo cyangwa n'izindi z'abandi n'abandi sibyo? Indirimbo ze ntago ari zibi sibyo? Ku rwego rwo hejuru indirimbo za yago ni nziza cyane pe sibyo? Ariko njyewe ngarutse ku bumuntu bwa yago asante sana warakoze cyane kumusabira imbabazi kandi njyewe East Africa nzakuvuga ibigwi kandi nzajya mpora ngusengera kabone niyo bakwifuriza ibibi bakagushinja ibyaha utakoze bakakwaturiraho imivumo ndetse bakanagucira n'urubanza bwo guhomba ariko ibyo bavuga byose ni amafuti nanje nkuko nashutswe nkakuvuga amagambo mabi nta naho nziranye nawe ariko ndagira ngo one day Imana izamfashe muri nawe ngiye nkubwira true story ikintu ibintu byagenze nkubwire ko atari njyewe kandi ibimenyetso nzabikugaragariza ko nashutswe n'inzoga shukwa n'abanyamakuru bagenzi banjye ariko nawe bahawe warning yo kutazongera kwibasira abantu bagenzi nkawe cyangwa bagenzi banjye nkanjye. Niki wavuga kuri uwo munyamakuru wagushutse akagusindisha kugira ngo anakoshe uze kuvuga ku muntu umuharabika biteye isoni? So nago navuga ngo ikintu namubwira namubwira ko nawe yahawe isomo kuko nawe yagiye kubaswa ugenza cyaha bwanamugenzuye busanga nawe yakoze amakosa cyane ko yaba uploadinze kuri platform ye ariko baramubwiye uti wo kabyariwe umusorewe tugwa he warning ntuzongere kwibasira abantu bagenzi bayo ngo baharabike ubasebye mu magambo y'urukoza soni ubivuga mu bitsina byabyo gushyira mu bwenge bikoresha inama ariko nibyo ngira kubaho tuzaguhana twihanukiriye kandi tuzakubabaza nk'uko babaza abandi. Dufite igihugu cyiza, dufite ubutabera bwiza, dufite abayobozi beza. Niki watangaza ku butabera bwacu bw'u Rwanda dukunda? So ngicyo natangaza banyarwanda kazi East Africa muri rusangi nta muntu murenganya n'urenganye muramurenganura kandi kindi niyo mpamvu nambaye idarapo ry'igihugu murabona ko ndi umunyarwanda kandi nkunda u Rwanda rwanjye sibyo? Nubwo nakuriye i Burundi sibyo? Ababyeyi banjye bagahungira i Burundi ariko ntibivuze ko nakwirengagiza umuco wacu. Jyewe ndabashimira cyane ku bwitange ndetse n'umusanzu kandi nkanabashimira ko mudushyikira mu bikorwa byacu nubwo hari benshi tubikora mu nzira mbi mukabibona mukatunyuza akanyafu mukatubabarira ariko njye ndabashimira cyane kandi amahoro y'Imana akomeza abane namwe bayobozi banyarwanda jye nemera ko ari igihe kizagera tugahurira muri paradiso twese twarababibaranye twatanze imbabazi ku byano ku makosa twagiye tugiranira no ku nzangano. So kuva uyu munsi uhitwa Kaius ni mu Big Energy. No mu yitimeka. So Kayo,
nyuma y'ibyakubayeho hari byinshi biruye bitamuka byaba yago bya skaito skaita musaba imbabazi yagakaza akabivuga kuri icano akaba ati gusaba imbabazi kwa skaito yisuzuguje ati biki nibiki kuba skaito yarasubye imbabazi yago akavuga byose ubifata ute kuri wowe so gusaba imbabazi ni ubugabo kandi ni ubutwari budasanzwe nta muntu numwe utaba imbabazi ya gusaba imbabazi waciye bugufi burya twese tugira ubumuntu kandi twese tugira n'umutima ubabarira sibyo skaito kuba yarasibye imbabazi yago ntago yakoze icyaha yakoze akantu k'ubugabo sibyo kandi kindi nta muntu ubaho urenze cyangwa ngo arengerane sibyo ibyo wabutunze byose imbere y'ubusa byose ni ubusa imbere y'ibyisi byose ni ubusa sibyo ushobora kubigeraho uri kugapfa ukanabisiga cheke bekari bana bani cyangwa ukabirya mu bitama marira turumvikana mani gusaba imbabazi buri umwe wese n'ubutwari bukomeye cyane nta mukuru nta muto nta musaza nta mukecuru nta gisambo nta nkozi y'ikibi nimutase imbabazi sibyo ariko ubundi skaito yakoze neza kuba yarasabye imbabazi yako yego cyangwa ya oya ni yago yasabye imbabazi skaito oh skaito yasabye imbabazi skaito yasabye imbabazi yako yazi musabye kandi n'ubutwari genda bimushimira cyane kandi ngiye nange kuba ndi gusaba imbabazi yago sinizeye neza nimba tuzahura ariko uko byagenda kose ikidahura ni imisozi ariko abantu barahura bishobora kuzahurira ahantu one day kwambia ibyabaye byose banambye ngo uko ndi umutinganyingo ndahita ngusebya ngo bikore ariko nasanze tariko biki mu byukuri rero ntago nzongera kwizera abantu nkabo ngabo baza nk'ibyaduka bashaka kudukoresha bucakara badukoresha batubwira amazina bakatwita n'amazina atutitwa ngo bari kuduhindurira ubuzima bashaka kutwandavuza banaducana n'imanza bakatuteza n'abantu ese ubundi uri umutinganyi mu byanyabyo genda umutinganyi none se harakabona nagusabye nimba ndi umutinganyi hariho nafashe ku ngufu ubundi se nguhakaniye nguhakaniye bitewe n'ukuntu ubinyumvaho cyangwa bitewe n'ukuntu umaze imisu cyangwa ukabona imyitwarire niya gitinganyi wabyemera hari benshi bajya bambaza icyo kibazo ngo se kayo suri umutinganyi ninkwemerera ati sindi umutinganyi cyangwa ndiwe bitakikwihinduraho iki ese ninkumbya ati sindi urabyemera bitewe n'ukuntu byumva muri sosiyete y'abanyarwanda ninkumbwira ngo ndiwe kutamfashe ndyamana kutamfashe ndi kugaragaza amafoto y'uko azo sinambaye ubusa urabivuga hiko usibye kubinyumvaho gutya gusa muzajye mubifata uko mubyumva mumvuge nuwanze kuvuga yaheze mu nda ya nyina sibyo ntawe nabishishikariza nta nuwe nabyinjizamwo nta nubwo nabyamamaza kuko ntago ari ibintu byiza ariko ngiyewe inama nabahira ni yuko mugomba guhangana n'agasaraba kanyu mwikoreye kuki kayuse akora ibintu azi neza katari byiza nkuko oya hormone zibaho nkuko ushobora kubyara iyi kibi nkuko ushobora kubyara ibya ikibira kirigata sibyo nkuko ushobora kubyara ibya ikiboze irakirigata nkuko ushobora kubyara umwana ufite ubumuga ukamwakira niko nange hormone nazivutsemo nubwo bambyariye mu byaha papa na mama bakarinda kugira ngo kwa je ya gahunda ariko ntacyo bitwaye ngo papa ntacyo bitwaye ahazaza hakayose ahazaza ni heza nubwo abantu benshi bagenda bakira imanza ahazaza ni heza kayose ajya yibona ari umubyeyi w'abana yewe ngomba kuzabyara ahungu nakobwa nkaheka sibyo gusa imico yanjye nubwo rubanda itayakira neza nta nubura namfata usibye kubinyumvaho gusa cyangwa kubivugaho gusa sibyo ariko nzi neza ko umwana wanjye nzamutoza rwose ubusirimu nkamutoza rwose ubugwa neza ndetse nkamutoza umuco nyarwanda ndetse nkamumashira no mu mashuri yisumbuye ubushobozi nubwo ntabwo ariko nzabifashwamo n'imana sibyo ariko ubundi jyewe ngomba kuzasesengura nkanashishoza nkabyara nkagira umuryango mwiza bizagenda gutura umutinganyi kandi nta mugabo ubyara none subiza ute ko ubuhanga bwaje sibyo ninkugurira imbuto zawe ntago uzazima se ukanterera akabariro ukampa umwana nkanyandikaho ntago byakunda nubwo atari amaraso yanjye ninkubwira ati njyewe ndagira ngo umpe imbuto zawe nzihuze n'umukobwa mumbyarira umwana ubundi mumpe umwana wanjye kabone niyo mwumva ngo abatinganyi ntago babyara ubu ntago nayitera umwana akaza ntago intanga zanjye zanyura ahabigenewe cyangwa zikanyura aho nyuruzi ubugabo bwanjye ijya yeguka ireguka nyine ariko ikegukira umugabo mwese ubizi ko natera inda hariya ntikanyura
Nukuri kw'Imana. Abatinganye barabyara rwose kuko ubu ngubu tutangiye weekend mvuye mu Kibada. Ubu ndi no mu Burundi cyangwa Imana yaramfashije kuba mu imisi ntatwaye ninda. Akimana irihangana rwose. Imana irihangana utese. Ngimana rwose yangiriye ubuntu. Yara nakoze kubashize ukwezi ntatwaye inda. Nuko. Kuko ubu dutangiye weekend mvuye mu Kibada. Yego. Wumva ijya ufite uwo mwana uvuga uti nzaba mfite abo bana bawe nibareba ibiganiro wakoraga hakurira nk'umuntu wavuga ko ari umutinganyi ari we se wabo nta hungabana bazagira ihungabana bazi ko ndi umu talented wa buri kimwe cyose kandi bazi ko ndi umukomediye banzi ko ndi umufilime umusinema nyarwanda sibyo usibye ko bona abatoza gukora filime zubaka abatoza filime z'umuco tugezweho w'iminsi ndetse na viziyo ihari igezweho mu iminsi sibyo muno muri iyi myaka ntabwo nababwira ngo bakore sinema nk'izo ngiye nkora nubwo njyewe nakora sinema ariko ari ibindimo ariko njyewe nababwira ko biriya bino bintu mumbonaho cyangwa navuze atari byiza ninjye uziririra nta muntu uzanderera si wagarukiye imana mwana imana si wowe urayisenga kundusha data twese wo mu ijuru si wewe ukiza sinawe muntu sibyo ukimanza rwose unzi icyari imbere Sodoma na Gomora n'ubutinganyi n'ubusambanyi none kuki ubikora kandi n'ubujura natinganye ureba se natinganye ndeba ndoro kubyivugira ngo n'ibibada none se ko bambivuga bivuze ko wabibonye ega winshinje ibitazi nge mfite kubivuga ako ni nde musenzu ndusha ko bana bose bigira pasteri bakajya kupfumura bakajya kugesikoroka urumva se bakazajya bahora badukira imanza zo gukenyuka ngo tuzapfa nabi bazadushyire ku maputo ngo baturase sibyo ariko se nkubaze ari njyewe na Jehadi ari njyewe na Yaku ari njyewe na Godfather ari njyewe nawe na Emotioni ari njyewe na ba DJ Playan sibyo ninde muntu uri kumva uzwi cyane nk'inkozi y'ikibi none se nibuze ko ntanu nibuze ko ari ntanumwe kuki njyewe uri muri mwamunyi basira cyane ukabyemerera ukabyivugira none se kuki none se ari njye ubyemerera nta uramfata ndi kubikora n'abari yabikora babikora byihishwe batwihishemwo ari intama kandi ari ibirura ninde muzima murabo ngabo ntawe ndafata ariko urabyivugira ndabyivugira ko nawe ntabyo urabona kubera iko wanyita ikirura kandi ayo maherena byivuze mbere na mbere aya maherena ni umutako abazura arapfumuye none se umukondo urapfumura ubuntu umugabo kuriko byori harapfumuye no kubagabo wanjye hari imeta nawe harapfumuye mesene ikibazo kiri ikibazo none urumva tukabura kubikeka gute none se ushobora kubikeka ariko utaramfata guma nibyo byikeke byawe bikubera urujijo sibyo nishaka kumenya uwo ndiwe bizagusaba kwirengera cyane jyewe ntawe ndi kwaturiraho imivumo nta nuwe ndi guciraho imanza sibyo ariko ndabasezeranya ko nta gutabarwa kutava ari wa ndeye umunsi umwe nanjye nkatabarwa nimba ari ubwo ari ubukristo wari umutinganya akava nk'umupasiteri nkazajya nyine nabwiriza abantu bose ngo basiri mba karimbo turi niba byashoboka akahe karirimbo ingoma yawe niyogere ntibishoboka atari imyungu za satani kagize gute oya nizo ndirimbo yawe izo ndirimbo ni z'imana sibyo zihimbaza imana yego nta birenze rero kubana na ziri uno kuririmba ngo niyeguriye nyagasani nitabijwirye ubutumwa mpa nzabusohoza iteka mwemerere amfata ukuboko nayo ntiwayishobora uzise indirimbo nzingewe nziza mfite hano muri aka kanya yego ye kunyima wanabyicuza kuko buri saha mbandimo ndaka nagusanga mu nzozi kuri finga z'insazi biswi na dekati kudufata we n'umubandi yewe mu munota ntirututuri ijana shaka ko twimizanya bagute mu dupapa tumba nkunduko nuruke inyuma ukaza nsunika nutakanda kuzimya iyo niyo ndirimbo oya ntabwo ari umwana mubi nk'uko mbivuga burya ntimugashinje ibiba abantu ntabwo abantu bose ariko ari babi ntibuze ko wagufungisha ari umuntu mubi oya ntabwo yamfungisha kubera ko ako ni akaririmbo k'urukundo none se
kunuruka inyuma ushaka kumva ndi kuvuga uze icyari cyo cyaje kunyima wanabyicuza ushobora kunyima ibiryo nashonje ukanabyicuza imana kene nabigwanira ushobora kuvuga uti uduturo navugaga uduturo navugaga nti amaturo dutanga mu rusengero siko bimeze ijana hari ibintu mani tuba tugomba kuvuga cyumvikana singaririmba indirimbo y'urukundo ngo muyifate nka rukoza soni basezeranije ko amagambo y'urukoza soni anyuze mu mvugire y'ibitsina tuzongera kubivuga nta tuzongera no kubikora reka twije mu kandi kabiti twagiye uretse gaki uretse winyihutisha jure kango he biti twimanukire mu rwanda hazo biti zawe koko yo come on come on yo ibibazo ni ibibazo turi kumwe ha yeah come on uvone byize byanze bito musasi hey hey twagiye come on ah navutse rimwe bitagira kabiri none iki niwo kanya buya dukora imizigo ah yeah yeah come on ibyise byabaye gatebe gatoke tujya ho dondi dondi sheni mbani babosi hey baratubonye be come on be ibyo uvuga ndimo neza ni hakinyuma nubwo bagenda batuvuga tuvuga bibi akuna noma baby akuna wasiwasi you so beautiful mwese but ndabakunda come on ninje nivuza ninje mwami wabatinga nyi ari kibyo mvuga hana muzabivuguruze come on ibyo uvuga nibi pao ibi papa ndese na mata bitubinwa heshi tugenda biduseja biduteza rubanda sha reka ibyo muvuga buja na gahoma munwa sha muzaje muri menge bugisira shaje sha muzaje mutuza muvuge na nyoneza sha come on man jamaa iyo ngoma ni dai iyo ngoma nakasa muto ako ninde murapeti ninde muraperi wandusha ntago wandusha ninde muraperi twagiye wowe kwa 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 he jwale mabe ndiga kana paka be dore vite oya ndiko ene ndagushingura nyine gira se twagiye bitangiye kumujabuka oya komeza abanyamakuru binzara babaho ndiga kana paka be Oya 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 bise no mugabe bitu kugenda ariko nawo ugomba kugenda wowe urura byishye kugira utsebye oya ako abanyamakuru bisigaye bigira abahanzi none se nangaho nange binestingira ureye ko nako nagutsinda ye come on yo hari ifya vote vuka tuka ne bavuka tuka hala kwa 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 nyaba dosa bika bari bandika se oya twa none se Nako byumva iyo niyo rap bundi none se kugutse tubiri uvuze ibiki none se nako icyo ngicyo ni gishimwa eh ni gishimwa pe ni gishimwa pe sokayo eh uri mu bantu bakoranye ibiganiro byinshi na Valentine mane mutuza heza dore imbogo eh nk'inshuti yawe wabuze mwahoranaga urupfu rwa dore imbogo rwagusigiye iki so list me peace azagire iruhuko ridashira kandi imana izamwakire twakoranye ama video menshi twakinanye filimo nyinshi twagiye turibana indirimbo nyinshi Valentina rwose dore imbogo wamenyekanye cyane nka dore imbogo ariko yewe hari ibintu nanisa nkibasa nk'umuntu utekereza akanashishoza hari ikintu dukora tukitangira inshuti zacu ndetse n'imiryango bo bakabifata nk'ubuhemu cyangwa bakabifata bakabifata nyene nk'ubutekamitwe sibyo ndagira nkubyira ko kwisaha abantu bagiye bakira imanza dore imbogo bakamuvuga nabi bakanamusebya bakamukira imanza zo gupfa no gukenyuka sibyo ako ndakubyiza kuri njyewe nkuri ya mugabo wavuze ngo vuba hanga harakenyuka ngo wigize ngo numupasteri nakubeshe imana iza mubabarire riya jambo ashobora kubera rivuze ashobora kuba rivuze kugira ngo yihane yikosore nta nubwo ari umuvuga butumwa wo kurwego rwoheje ku buryo yavuga ngo dore imbogo yamuciriye urubanza bwo kugira ngo apfe cyangwa ngo avuge ngo amagambo mabi kuri dore imbogo dore imbogo hari abantu benshi bagiye bamukoresha social media abanyamakuru bamwise nk'aho ari planka ngo ararwaye kandi burya amagambo yavugaga arwaye umuntu urwaye n'utarwaye buriya ni ibintu byumvikana sibyo ariko hagati aho ngaho jewe naga yaba no banyamakuru bagiye bamukoresha bavuze ngo ari irwaje ngo ni pranka kugira ngo atuburire ngo ba diaspora ngo atuburire ngo n'abanyamakuru ngo bamuhereze amafaranga kugira ngo bikunde abashe kubesikuruka ngo babone amafaranga ari umuntu arwaye anarembye sibyo gusa ntawe nashinja ngo yaramuroze sibyo
ashobora kuba ni wowe umunsi wawe wayogezeho kugira ngo apfe yitabe imana sibyo ariko muzajye mwibuka gufasha umuntu akiri ku isi ntimugafashe umuntu yapfuye cyangwa mubona arembye ngo mubyite komedi cyangwa mubyite planka cyangwa mubyite ngo ari kubyigirisha sibyo ariko njyewe namusabira umugisha ku mana natwe vuba hatuzamusangaho ntago tuvuze ngo tuzarama ku isi nk'umuzozi nta na kontra dufitanye n'isi ngo tuzayumaho ariko tuzajya twibuka gukizwa byibuze tunageze no ku musozo wacu w'ubuzima bwacu twakire n'agakiza k'Imana niki wabwira se muhungu uri mu Rwanda uryoshye cyane se muhungu ikintu namubwira nakomeza karagari ya mabuno ye kandi kindi nakomeze asureninge nka nyashize akomeze yitake nimba ari umwe mu bantu bashimishwa no kwambura ubusa bagashyira amagambo y'urukoza soni hanze na video yambaye ubusa amaribori ye cyangwa amavangingo ye nk'uko tujya tubivuga akomeze abyandarike wenda bizamuhesha ishema ariko imbere y'Imana ntago beshi icyubahiro Imana sibyo ariko se muhungu njyewe inama namukira ubutinganyi bwe abugire private ntagire umuntu abishyiraho cyangwa ngigire undi muntu abizanamwo kuko ntago ari byiza ariko numva ko kara gasugi rwose nimba ragasugi nimba rwose ashaje imbura gihe yarakamye rwose baramukamuye kuko yarari hanze abazungu baramumaze atingana na bya bipupe by'ubushinwa bimeze nk'ubugabo abyiteresha kugira ngo bikunde ngo apanuke cyangwa ngo bamuce amafiriyeri ariko Eric Semuhungu ngina ama namukira niyo kuzajya ahora yitera kamenye akanyamerika kugira ngo bikunde ntazagire abantu abyanduza Kayo nimero yawe ni iyihe 0786273371 muzajya muhora mumvugisha mbasuhuze twigirana inama kandi kindi gyewe nemereye yuko nemeye guhinduka mu magambo y'urukoza soni mvuga cyangwa mu mavideo y'urukoza soni nemereye ubuyobozi ko ngomba kuzajya nigisha muri rusange abatuvindi mwe ndetse n'abaturi inyuma n'abaturi imbere nkaba icyitegererezo muri rubanda ababwira ko ibyo tukora binyuze mu nzira mbi atari byiza tuba tugomba kuba proud ibyo turi byo binyuze mu magambo meza ndetse binyuze no mu bikorwa byiza yego reka ngushimire umwami yuzu kikayose nshimire abantu badukwi cyangwa kuri Fight y'u Rwanda babwira ngo njye nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga katoro katavuga ari insoro usashima Funosho Project Pizi Sombrero Yo Boy Yo Dano Bombo Krat